Papa ndakwizeye rwose. Nizere ko mu nda byakize ariko. Nuneza abantu. Nguho, umukino urakomeje. Abafana stade buzuye. Umukino uraryoshye. Umukino byose abakinye aramumanuye nyirisibo muzunguzayi muzungayi muzunguzayi aramumanuye aramumanuye muzunguzayi aramumanuye nyisura aronyira muzamukanye muzamukanye aramuzamukanye nyirisibo muzunguzayi muzungazaye Nzajya kwiyogoshesha I Kigali niba kiriya kiraro nzagica hehe usore inyuma mpaga ngo si miliyoni ego shaka akazi karabonetse we halo meze bite man shaka iminsi myinshi mani waheze mu majyepfo man Chiraro cyaracitse kagire burumare. Chiraro cyaracitse urumva kaburimbo yisatura mu nk'ibimanye nka 500. Ntago wabona huca pe. Twatuje umara nshaka kukuzanira. Sha sinzi ukuntu nzabona umunyizara nyine. Inzoga? Sha inzoga se. Sha mana, sinzi mana igihe ndabona cyararenze sinzi ukuntu nzazamuka nyine tu. Kugataro eh kare kabura nibyo bakuramira wakino gusubira no nazamuka kugataro wakino ah kare kare umva ariko kwa gataro nzi nzakugera ho mana ukuri nzakugera ho amakuru ya cyacyana ah ntabwo sigiye umuzigo reka eh okay Ngo usanga kuri niki mani negeze yo bya bintu barambira ngo mu rugo babahaye 180 nyine by'ubudehe kuri babazunguzaye nyine bo mu cyaro niki ariko cyane sanze amafaranga barayamaze pe baguze n'inka ngo dusumbire igi ngo baguze mu ngo n'udukoko ntanga baguze imyo by'inkwavu nyine tu cyamba arabusenye mani ahi kigari nk'amafaranga ariko ngo yakomeneka niko numvishije Ibya nibyo bazunguzaye nyine ngo bari kwiyandikisha. Reka cyangwa se ibyo nigera kwa papa Timothy man umubwire nawe ajye kwiyandikisha. Ese shaka umugore we bari yanamutaye. Brass burabwengera ufite ko muzika ahora mu nzoga n'uri amwana we. Sawa rero ngaho tuzasubira nyine nzazamuka nzakubwira. Urantebera papa ndiri ibigo we n'umenirac Yemu turayi tubiri. Dora nayo kom. Yayo nyuguje. Franga ya leta ntacyo dakora koko. Kabisa leta ni nziza iragahoraho pe. No tura duhumbi buri abazunguzayi bajya banze nango ni 40. Kare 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 kare. Ubu ngubu ntago ngiye kujya nwemera. Kuko ibintu ko bimaje kujya none abaraza baje ngo kwiyandikisha sha ni muri za 70 niho ndahagurukira akubona nta kintu mubona mu mwepo ngiye kukagurisha aka karadiyo tu bimeze nawe ukene ni hatari ni hatari ngo barampa ngahe karavuga kasakuza ku bari ko kanze nje gushaka umukira ni mugoroba nongiye kuborara n'uno wa mwana wanjye sinamukira Ariko papa rihera byarangiye ndiri ibigo none yananshije ndebera abahungu Ariko papa niwe wandiri ibigo abyutse nsanga ibiryo byanjye ufite imbeba ku mwana wawe abyutse koko ibiryo urabibura twari dukeya nariyeho nzi ko mbona amafaranga nkahita nzanira ibindi rimwe nkahaha wari wanyweye se igikoma Ibanza mugana bwawe waragiraga inda. Nzaguta ku kasi. Ariko wa mwana we. Ujye umenya ko ndi umuntu mukuru ndi papa wawe. Umuntu mukuru umubwira amagambo ameze gutya kakaye koko. Nta n'isoni. Wajya wiyuba. Wajya ubiko by'umwana uri umwana. Kugira ngo utazongera kundira ibiryo. Kurangira de. Hari ahantu nabonye bandika abazunguzayi bakaba
bapfamafaranga. Basha mwana uzu bwenge. Ninge wibyariye koko. Ahubwo hano ni sho dire. Iyo bijye kuhanyereka. None uburebe ko nzongera kurya ibyo biryo tutazaduteka igisafura kinini. Iradiyo rero. Ubu nari nasohoye ngiye kukagurisha. Ariko kuva umbwiye dire y'ahantu batanga amafaranga. Ndagasubiza mu nzu aho kujye kunyereka aho hantu tuzafata ayo mafaranga. Sibyo se? Noneho rero iradiyo reka tuyisubize mu rugo. Noneho uhita unjyana ujye kunyereka aho hantu aduha ayo mafaranga. Masaha. Urinze bwira nta n'umuntu ndabona uza kwiyandikisha koko. Hano umunsi wo kwa gatanu wangendekeye neza. Ega amafaranga ngaraza yisukiranya we. N'ebyiri zirageze amasaha ara. N'ebyiri. Mayinga n'igice ahubwo ndabona zikubisemo. Nta n'umuntu urangiraho. Yewe ariko mwana wanjye urari kureba nyirisibo binaha batuye kureba inganikira. Igihe twagendeye ukaba ubutwiriyeho tutarahagera. Cyangwa baturangiye n'abitwaye ibyahari. Kwiruka kicyo mfa nuko batwandika muri wana kugira ngo wandike ese nuri wicaye harandi kureba ko mbona ari umusorera mwiriwe mwiriwe abaha muyobozi mwiriwe mwiriwe ntabakiriya se wasanga naronse ewe dore umusa rugenze nabi wasanga ndose mwiriwe mwiriwe neza Mwiriwe. Mwiriwe neza. Twiriwe turaho. Twatinze kukugeraho. Ariko twari tuje ndabona tuhageze. Nta kibazo ubwo muhansanze ntaribi. Hano ni ku muyobozi mwiza rwose. Ngiye wageze. Ibibazo byawe biratungana. Cyane rwose natwe twaje. Ibi bintu ni sawa rwose ubwo muhageze amahoro. Ndabona ufite n'agakayi hasi wajyango. Jyango umunsi wacu ntugenze neza mwana. Dore natwe. Ejo ndi baravuze ngo ari amafaranga ngo bari gutanga abazunguzayi. Baturangira mu buyobozi bisibo nibo bari kwandika. Nuko gufata umwana wanjye ndavanire katuze. Tuze natwe twandike tuzabone kuri utwo dufaranga dore mfite akaniko gatoya reba mfite. Nutwagwa mu ntege. Ubwo najya ngo mudufashe rwose dutunzwe n'utudodo twicururiza kandi bari gushaka kutwiteza imbere. Hoya buriya nubwo mu nsanze hano buriya mu kanya gatera yagiye mu dusiporo niyo mpamvu umusanzu rwose hejuru niyambariye gucya umuntu w'umupapa buriya we muti hagiye umuntu agira nyine mu masaha yo ku mugoroba akajya mu dusiporo nk'abatumwe nk'abantu b'abayobozi tuba twirirwa twica nyine birumvikana kuri udusiporo nubwo mu nsanze hano hoya ni karibu ariko da ni karibu mu nsanze hano niko nuko rero umuyobozi byarakomeye turazunguza bikanga umudamu yagiye mu muhanda ajya kuzunguza biramwangana aza kugira ibyago agongwa n'igare agongwa n'igare rero ndavuga ntabana ntibakicwa n'inzara fata ka gataro nk'agakubita ku mutwe ntagena n'utudodo nk'acuruza n'abana ariko baratubwira ati ntabwo ibi bintu byemewe noneho rero baravuga ngo udufaranga ngo batanze ngo bagiye gutanga ngo twabazunguzayi ngo tukiteza imbere mbese tukiteza imbere mu mujyi hagasa neza ntibagende banyuranyuranamo ntabwo ari abantu bacuruza ngo muri butike ngo mwamubizi mbese muri abayobozi murabizi ntabwo ntakirwa nkubwira byinshi ni rero narinje mu mutwandike utwo dufaranga natwe tuzaboneho twiteze imbere ngo rero niko twari kuje aho nagize n'amahirwe ufite n'agakayi hafi ubanza bahadutanze nizere ko ntazaba uwa nyuma ariko rwose muzadufashe dore umwana ari kunsingiriraho ntacyo kujya urabara kwandika se kwandika se ntabwo wagira umuti w'ikaramu nyine nawe urabyumva igare y'amafaranga babaha ni menshi umuti w'ikaramu gukenewe nawe urabyumva subize se se muyobozi rwose ko ntawuru kuko mwamfashe iki nkanjye kuko udagize ikintu afite abana iki nta kuntu twazabigenza se buriya kuko kareba uko wamfasha amafaranga rwose nta kantu mfite pe ntureba ko n'umusatsi kwiyogoshesha reka da
ubwanwa dore bwaramereye. Nta kintu rwose ntacyo. What? Yakoza keretse wena nimba ari akantu k'umusiri. Wena mu gitondo nabyuka nkakubitamo. What? Areba ko nabigenze. Cyo nangira abakene. Arangira abaturage babakene. Ubundi yisiwe niko yambereye. Ubundi nanditse umucuruzi ari haruguru amafaranga yamaye. Aba we. Iyumvuye muri siporo tuba dukeneye kumera neza. Urabiza abantu babayobozi. Ngo urumva cyangwa bya wenda ngudohorere ari kugira wenda umuti w'ikaramu. Tegani amakaramu abagugwa na urabyumva tuba dukeneye kwiyitaho abantu babayobozi. Koko kureba na nta kuntu nabigenza n'izi nimba mutazamwakira abakene nabigira gute se. Imbaraga zo ndazifite ariko mbari reka nkubwire wa mugabo sibyo ngiye kukwereka agakino dukina nugashobora nyine nutsinda ndakwandika mu gitabo nta kibazo kuko ndabona uri umukene koko ukwiye gufashwa agakino n'agakino koroshye nutsinda tayari ndakwandika mu gitabo cyanjye ifungo uzaribona nta kibazo uri ready ready ndabyiteguye nta kibazo rwose. Ehe, musorera. Umukino ndaba mbarirwa. Ngaho noneho. Haguruka nkwere. Uwo mukino. Nta kibazo. Nditeguye ndi tayari. Jyana usha mwana we. Ndeye ko twabona amaronko uyu munsi. Urabona kano kameza. Niko tugiye gukoreraho umukino wose. Papa ndakwizeye rwose. Kwizere ko mu nda byakiza ariko nuneza abantu. Hano abantu unyizeye se? Humura nta kibazo rwose. Ntabwo nguteza abantu urabizi. Ngiye kugufana papa. Utsinde kiriya kigabo. Ubu ngubu tugiye gupfuka amakuru tutuntu ureba hano. Tugiye gukina umukino w'urupfu. Waba wariye, waba utariye, ibyo n'ibinde. Mite mwandika n'utsinda. Ndahita mwandika muri kiriya gitabo cy'abazunguzayi. Umukino urumva ari tayari. Reka nze nanjye nkuremo utandeba gutya. Nze dupezanye nimba ari ugupezanya uri gushaka. Reka nze nkwereke nanjye. Fasha sha mwana. Umugino uri gukinwa ahangaha hano ni kwa nyirisibo muzunguzayi aramumanuye nyirisibo hano baramucenze aramumanuye hano arabaziga aramumanuye aramumanuye nyirisibo muzunguzayi. Umukino hano waryoshye hano hari abagabo babiri bari gupezanya ngo niba ari hehe niba bamanuka ngo nyirisibo bafashe umupira aha nyirisibo bafashe umupira nyirisibo baramumanuye baramumwatsi baramumanuye nyirisibo baramumanuye aha nyirisibo aramuzamukanye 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 nyirisibo arongera aramumanuye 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 ngo umukino uracyakomeje abafana sitade buzuye umukino uraryoshye umukino waryoshye abakinnyi aramumanuye nyirisibo muzunguzayi muzunguzayi aramumanuye aramumanuye nyirisibo arongera amuzamukanye nyirisibo aramuzamukanye aramuzamukanye nyirisibo muzunguzayi muzungazayi gooo.